nkuko musanzwe bimenyerere nyarwanda.com tubagezaho amakuru atandukanye ya mu buryo bw'amashusho ndetse no mu nyandiko ariko muri uko gutanga amakuru atandukanye tugiramo n'igice cyaho tubasurira abantu cyangwa se abadusuye tukaganira nabo tukagira byinshi tubabaza tukabariza abantu bacu kugira ngo bamenye ese abantu bumva abantu babona babayeho gute se bimeze gute bakamenya mbese buri kimwe kuri abo bantu uyu munsi rero twasuwe na Mudeyi Suleiman ni umukinnyi waciye mu makipe atandukanye ariko kuri ubu akaba azwi mu ikipe ya FC Musanze ikipe n'ubundi iri mu maboko ya karere ka Musanze nk'ibisanzwe kuri munsi rero tugiye kureba uyu musore yahereye hehe byagenze gute kugera ze muri football byatangiye gute ese ageze he arateganya iki imbere ubu rero niwe turi kumwe hano ntiriwe wenda inongera kumubaza uko yitwa Mudeyi Suleiman keretse niba wenda harandi mazina afite wenda yatubwira atangiriye ku mazina ye bwite mu buryo busanzwe murakoze nge nkuko bisanzwe nitwa Mudeyi Suleiman nago mwibeshye nkaba nkuko mwabivuze ndo umukinnyi wa Musanze nyina mu ikipe ya Musanze FC Mudeyi umuntu akikubona arabona ukiri mutoya ese watangiye gukina umupira w'amaguru ryari byaje gute tubwire Murakoze nge natangiye gukina umupira muri centre ya football ya Cercle Sportif de Kigali natangiye gukina umupira wanjye nza kuhava mavanja gukina ibutare mu ikipe ya Mukura kuko nagize ibutare nagiye ibutare ngiye kwiga ngeze muyo ikipe ya Mukura irambona najyaga gukora imyitozo muri junior yayo umutoza wari uhari arambenguka ahita ansaba ko naza gukora mu ikipe nkuru ngezemo ndakonfirma ahita ansaba kuhaguma mpita nkomeza gutyo kariyeri yanjye icyo gihe hari mu wuhe mwaka wari ufite imyaka ingahe icyo gihe icyo gihe hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri nari mfite imyaka cumi n'itandatu hanyuma baragufata nyuma byaje kugenda gute baramfashe maze kugera mu ikipe ya Mukura nayisanze itari mu bihe byiza icyo gihe uko umwaka ari wawubanjirije yari mu makipe nimba nibuka neza nimba nibeshya ari mu makipe yari yakinye finali umwaka wakurikiyeho biza kuyigora nagiyemo mu gice cya kabiri cya shampiyona hama mpita ntangira aho ngaho mpita ntangira gukina umupira gutyo nakinanaga n'abantu bakuru cyane urumva ku myaka nari mfite byabanje kungora ariko byaranangomeje cyane muri icyo gihe hanyuma umaze gukina kubona experience yo gukina n'abantu bakuru nyuma noneho byaje kugenda gute waje gu progressive gute muri icyo gihe warurimo urakoze progression urumva bitewe n'abantu nakinanaga n'abantu banduta mu myaka yaba mu bitekerezo ndavuga kuba narindi kumwe n'abo bantu biri mu bintu byamfashije cyane kuko urabona iyo ukinana n'abantu ubakuruta hari ukuntu ukuramo cyane biri mu bintu byamfashije na n'ubu kigenderaho urwego byamfashije gukura yaba mu mutwe yaba mu mikimire yanjye byatumye ngira progression mu buryo bwihuse cyane mpita ni adapta kuko ntabwo byansabye match nyinshi byansabye nka match nka zingahe nk'inyi cyangwa eshanu mpita mbona ikibuga mpita ntangira gukina nkazajya njyamo simbuye rimwe nkabanzamo gutyo bigenda biza mpita agenda nzamuka gahoro gahoro ubwo kuva icyo gihe Mukura wayimazemo igihe kingana iki mbere kuyivamo Mukura mbere yuko nyivamo nayimazemo imyaka ibiri nyuma y'imyaka ibiri nahise mvamo mpita nekerekeza mu ikipe ya Gicumbi kuva Ihuye ujye Gicumbi byagenze gute warijyanye amasezerano yarangiye uravuga uti ntibishoboka byagenze gute mbese kugira ngo uhindure ikipe amasezerano yanjye yararangiye amaze kurangira biba ngombwa ko mpindura ikipe umutoza Kayiranga niwe wamfashije arambwiye ati ushobora kuza hano none ukabona umwanya uhagije wo gukina nibwo nahise njya mu ikipe ya Gicumbi mu bijyanye no kubahemba mwebwe nta kintu babahembaga mwakiniraga ubu kubyerekeye no kuduhemba se kubyerekeye ntago ngo kwezi kwarangiye tuvuga ageze muri mukuru urakinye tubwiye ko wari kumwe n'abantu bakuru ku kwezi winjizaga iki ku kwezi icyo gihe ndabyuka ngeze muri mukura kwereka nari umunyeshuri nigaga mu wa kane bamembaga ibihumbi mirongo itanu ndabyibuka icyo gihe niyo nahereyeho nta kintu cyerekeranye na rekiritoma bampaye nagezemo bitewe n'imyaka nari mfite baravuga ati wowe tuzajya tuguha umushahara ugende uzamura urwego uko uzagenda uzamura urwego niko tuzagenda tugufasha ibyo bihumbi mirongo itanu byabaga ari mu ntoki cyangwa kuri banki byabaga biri kuri banki twahemberwaga muri banki muri n'ahantu ni banki ya Mukura nyikana n'ubu ari bagemberamo niho babishyiraga tukajya kuyafata hanyuma imyaka ibiri uva Ihuye ujya Gicumbi kugira ngo ikubone yatanze iki Gicumbi kugira ngo imbone nta kintu yatanze kuko nari narangije amasezerano mpita ngenda muri Gicumbi gutya hanyuma Gicumbi tubwira ubuzima bwo muri Gicumbi ubu ngubu tubona ari ikipe ubona ubushobozi bwayo mu buryo bw'amafaranga ari buke
tubwire icyo giye mwebwe mwari muyibayemo gute kuko ndibaza niba ubu ngubu ifite ikibazo cy'ubukene ndibaza ko icyo giye atari bwo yari ikize icyo giye mwari mu bayeho gute urakoze ngengera muri gicumbi na kibazo cy'amikoro cyari gihari kuko akarere kafashaga gicumbi imishahara y'abakinnyi yarabonekaga yabonekeraga igihe kandi yari n'imishahara myiza rero ku ruhande rwanjye nge navuga ko nabaye muri gicumbi mu mande byi nageze muri gicumbi ndi mu bihe byiza ngira nyibamo muri uwo mwaka nyibamo turi tumeze neza mu mwaka wakurikiyeho bimera neza undi mwaka sasa waje gukurikira nibwo akarere kaje gukuramo amafaranga ubuzima muri gicumbi busa nk'ubuhindutse urabona kuva nko ku ikipe yari isanzwe ifata nka miliyoni nka 80 ikagera kuri miliyoni 30 ubuzima muri gicumbi nyuma bwaje gukomera yego amafaranga niyo yari yaratujyanye ariko n'urukundo rw'umupira rwari ruhari karavuze ati reka dukomeze turwane ishyaka turahatana nago byari byoroshye ko twakomeje turahatana urumva amafaranga twari dusanzwe tubona yaragabanyutse ariko nyine twakomeje kubyihanganira muri icyo gihe icyo gihe gicumbi yaguhembaga ngaye ku kwezi icyo gihe gicumbi yampembaga amafaranga 150,000 ku kwezi kugira ngo uve mu byagenze gute ni contract yari irangira none cyangwa ni offre wabonye yamusanze aya kugira ngo mve muri gicumbi nabwo nari ndanje contract kuko narahageze ba masezerano arashira bahita banyongera ndi imyaka 2 ndi imyaka 2 nayo ndayikenera ashira amasezerano amaze kurangira gicumbi saba ko nakongera ariko nsanga ibyo bari kuma nari kubyumva neza musanziza ima ibyo nifuzaga nibwo nahise njya muri Musanze. Ubu Musanze umaze igihe kingana iki usigajemo ikingana gute? Musanze njya iyo nasinyeye imyaka 2. Ubu ngubu umaze gukina mwaka umwe, sigaje undi mwaka umwe. Mwita soza amasezerano twagiranye nibabona umusaruro wanjye uri ku rwego rwiza bazanyongeza nibabona batabyishimiye nabwo bizaterwa naho mbonye nahamerekeza nazagenda. Utubwire urugendo rwawe muri football amakipe agiye ucamo icyo kirarangiye noneho tubwire abantu basanzwe kubona mu kibuga kenshi uko abenshi usanga ari bo bashinyi mu kibuga ariko atazi umwanya bariho dusobanurira umwanya ukinaho mu kibuga nuwo murakoze ubundi ngiye umwanya wanjye ni nimero 11 nyina kuri 11 niyo mwanya nyina nkumva ndishimye niyo mwanya nsindira ibitego niyo mwanya nyina nkumva ndanezerewe ariko ntabwo bivuze ko ushize kuri 7 nahakina naho nahakina neza unshize no ku 10 na hakina neza no kuvuga nyine imyanya 3 ari ku mwanya mfite ubunandaribonye buhagije ni ku mwanya kuri nimero 11 10 uvuze ukina ni 10 riri moderne ryo kugima imwataka cyangwa ni 10 rya kera rirarikayike urakoze ngiye kwaza ntago ndubwa kera kujya gukina ayo macumi ya kera ntago ari ibintu bya ariko ngiye ni 10 riri moderne inyuma y'umwataka reka no tujye mu buzima busanzwe tubwire umwirondoro wawe nuhe vuga uti mudeyi uvukana na kanaka iwacu ndo tuvuga turi abakobwa batatu abongo bangaye gutyo burakoze ngiyewe iwacu tuvuka turi abana batatu nkaba ndi umwana wa mudeyi Emilie wari umukinnyi wa football hano mu Rwanda uvukana na ba Muvara Valence ba mudeyi Gustave ba mudeyi Yves ba mudeyi Nazeri nkaba mfite umubyeyi umwe nkuko mubize muzehe we yamaze kwitaba Imana nawe ukiriho nkaba ndi umuseribateri murakoze ufite imyaka ingahe nkaba mfite imyaka 22 uko muje ku kintu cya famiye mudeyi n'abantu bazwi umupira w'amaguru mu Rwanda se watubwira gato wenda kubyo uzi kugura cyane n'umwana ushaka kuba byinshi bitarana kugera utarana byumva tubwire gato kuri famiye mudeyi na football bimeze gute n'iki kintu biziho ku myaka yawe murakoze ikintu nabanzi kuri football kuri famiye yacu nuko uhere ni ibintu bituruka kuri basogokuru ni ibintu bituruka kuri basogokuru bacu bamwita Mudeyi Modeste nawe yawucishijeho mu Rwanda yakinnye n'ikipe y'igihugu mu myaka ya kera urebye niho byahereye ni ibintu byo muri famiye urebye majorite ya famiye yose ni nkaho yakinnye umupira nkaho nkubwe ba Yves ba Nazeri ba Muvara Valence uramuzi niwe munyarwanda wa mbere wakinnye hanze rero ni ibintu bituba mu maraso ni ibintu byikora mbese ntago wamenya ukuntu biza twese dushiduka twakinnye umupira gusa ni ibintu bituruka muri famiye yacu urebye watwibutsa mu ikipe muzehe wawe Mudeyi Emilie yaciyemo murakoze muzehe yakinnye mu ikipe ya Kiyovu Sport akina mu ikipe ya Steel ndumva ari izo ngizo nibuka iyo nganiriye no mu cyicaro niza nyibutsa ariko Netensel akina no mu ikipe ya Mukura Victory Sport ariko wenda uriwo muri famiye y'abadeyi ngo umuntu bita Muvara Valence yajya agatera corneriz ikijyana
niyo karite yarafite ariko ibyo bintu sinzi ariko bitewe n'ukuntu mbyumva nge iyo uvuze muvara Valence namuze he bakubwira ko we noneho yajyaga gutera ko ndakajya no kuyitsinda ariko iyo uje gutera koloneli akiruka akajya no kwitsi ariko iyo uvishe uba uba ari ibintu wenda birimo mise en scène ariko wenda bo bari bafite ability bari bafite ubushobozi kuko bari bafite ubushobozi bari abahanga cyane bari abahanga ariko nakuntu wambwira kameme nka wishize muri logique ukuntu umuntu yajya gutera corner akajya no kwitsinda ariko bari bafite ubuhanga budasanzwe icyo nicyo nzi ko bari abahanga cyane ni uganire nabo nabo barabikubwira ati bari abahanga cyane urumva famiye y'abadeyi n'abantu babonye dukoryo cyane ariko nawe tujye tubona akenshi utsinzi bitego ari ibintu ugikora kuroza amaboko hara benshi babisobanura nabe bakavuga ngo ikipe ngura yibambye ngo ugize gute bisobanura iki biri ufite urakoze biri abintu ntago ari kuvuga ngo mbambambye ikipe arabona monde turimo yino munsi ubona agendana n'ibintu byiza kandi bigezweho kabebe urumva so rero nakantu ngiyewe ndabona buri ukunda kureba filme cyane nkunda kureba filme hari filme yasohotsemo no mwaka yo mu 2018 yitwa Black Panther wasango nayizi kuko yamaze guca ibintu hano ni filme nkunda cyane nkunda histori yayo nkunda bakteri barimo nkunda nkunda ukuntu mbese ikinitse muri makeya nago kuri njyewe mvuga ngo ni ngo mbashanze kubamba ikipe cyangwa nkayigira gute ni ibintu nkunda bitewe n'ukuntu ari none ari filme y'abafrika nanje numvaga nshaka wenda gukora promotion wenda yego yabonye promotion ariko nanje mba numva nayikora promotion nkumva ni ibintu bimbamo narayikunze ni celebration yitwa Black Panther wenda biva kuri iyo filipe hanyuma wenda wareba kuri kamera ukadukorera ako kantu uburyo ubigenza afite ugira gutya ukahita ufungura amaboko gutya hanyuma ko akuntu uhita ushinga intoki gutya uzerekana kuri ambashinga intoki kuri ambashinga intoki rero nkunda kubikora iyo nsinze igitego iyo nsinze igitego mudavuga ati ndaza kongera biriya byo biravuga ati ndaza kongera iyo ngize gutya bavuze ati ndaza kongera gushiramo n'ikindi hanyuma wenda dusoza mu buzima bwa turumva ko akenshi ukunda kwirefera n'uhe mukinyi wireferaho yaba avukana mu Rwanda cyangwa ari umunyamahanga murakoze ubundi ngiyewe abantu nireferaho muri kariyeri yanjye n'abantu babiri hari papa ni papa wanjye kwanza wa mbere umbyara Imana imuhiruko ridashira undi mukinyi nireferaho n'umukinyi witwa Cristiano Ronaldo ndamukunda ngunda ukuntu akina ngunda spirit ziwe ngunda na motivation agira mu kibugu ubona ari umuntu ufite ishyaka ridasanzwe hanyuma hano mu Rwanda iyo ureba mu bakinnyi mwagiye mukina na n'uyu mukinnyi mwari muri kumwe mu kibugu ukavuga uti kanaka iyo arimo iyo turi kumwe mu kibuga mba numva ko ndi tayari cyangwa se mba numva mfite stability yo kuba wenda twanatsinda match nahera kuri ku mukinnyi hari umukinnyi witwaga Segawa Mike Segawa Mike yari umukinnyi w'umuhanga cyane iyo namubonaga mu kibuga naravuga ati match turaza kuyitsinda yari umukinnyi w'umuhanga cyane rwose iyo namubonaga mu kibuga baravuga ati umukinnyi ubwo turi kumwe ino match iraza koro none ubu ngubu umukinnyi wundi iyo turi kumwe turi gukina namba numva merewe neza n'umukinnyi dukinana muri Musanze yitwa Valere niyo turi kumwe mu kibuga mba numva ko ntakiribo tubuze match turi witsinda hanyuma hanze ikibugo bayihute kunda umuziki ukunda abakobwa bimeze hanze ikibugo kuno mbayeho ndumuntu wikundira imiziki ngunda imiziki akunda filme akunda kurya gakunda kurya nganakunda kubyina ariko nkabyinira mu rugo hanyuma waba ufite umukunzi se ubukunzi ndamufite ndamufite ariko iyi wenda cyo kubishyira ahagaragara ntabwo kiragira ariko ntabwo nabivuga ariko mu minsi iri imbere nzamubabwira mu Rwanda cyangwa ari mu Rwanda hanyuma mu batoza baguciye imbere n'uyu mutoza w'ibihe byose kuri wowe abatoza banciye imbere nagiye mpura n'abatoza benshi ariko umutoza wese twagiye duhura yagiye angirira akamaro kandi ngiye kuvuga ntabwo navuga umwe ntabwo navuga umwe nahera ku mutoza nk'uwo mu Kamerune wanzamuye muri Mukura yitwaga Capello niwe mutoza wa mbere wanyubatsemo icyizere nyigenderaho na n'ubu nawe ari mu bantu bakinyubatsemo hakaza umutoza Ruremesha yaramfashije cyane muri progression yanjye
urumva akaza umutoza Kayiranga yaramfashije akaza umutoza Justin Bisengimana naye ndumutoza buriya wamfashije na nubu ngubu aracyamfasha akaza ndumutoza akaza umutoza Okoko uriya mutoza nawe ndumutoza ari mu bantu bamfashije cyane muri kariyeri yanjye wenda undi mutoza bashobora kwibagirwa wenda twamaranye igihe gito ya ndumutoza nanone witwa Seninga mu batoza naba narahuye nabo Seninga ni mu batoza b'abahanga kandi mutoza yaramfashije twamaranye igihe gito ariko progression nagiye nkura kuri abo bantu nawe yaje na confirma yaramfashije mu buryo bwumvikana kandi bufatika ku buryo nanjye na nubu ngubu biranshimisha hari kimwe yanyongereye muri kariyeri yanjye nari mfite ndakiga nzahura n'abandi benshi abo gushimira abo ni benshi ariko nyine ndumva ari muri abo ngabo navuga uje usoma inyarwanda ndayisoma urayikunda cyane uyikundira iki ibira update inyarwanda igira amakuru agezweho kandi bagira amakuru meza iyo mfashe telefone yanjye ngiye gusura ngunda gusura inkura nyambaga buriya nuko nabikubwiye iyo mfunguye ni rwo rubuga rwa mbere mfungurira inyarwanda igifungurira amakuru atandukanye ni uhera mera ku makuru y'imikino birumvikana reka dushimire Mudeyi Suleiman aka Black Panther harabure iminsi ngira ngo nk'itatu yine gucyo kugira ngo Musanze FC itangire imyitozo yatangiye no kugura abakinnyi abandi bongera amasezerano we arabakinira ku mwaka umwe asigajemo tumwifuriza n'amahirwe yo gukomeza gukura haba mu myaka mu bwenge ndetse no muri kariyeri ibindi byo nakagaruka reka tunashimire kandi Eric Niyonkuru ufata amashusho yacu muba mureba mukurikirana amakuru atandukanye mu buryo bw'amashusho yewe ni Mihigo Saddam nk'ibisanzwe navuga ko ari njye umuyobozi noneho wa siporo hano ku nyarwanda.com mu gihe cy'imyaka nk'ibiri maze nkora hano murakoze cyane